Ibi byiza nshuti bakunzi ba TV10 twizere ko aho muri mukomeje kumererwa neza mbaha ikaze muri uyu mwanya twinjiyemo niba makuru mu buryo uburambuye n'amakuru agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira muri aya makuru tujye kubabwira ko hari abaturage bo mu murenge wa Nyarubuye ho mu karere ka Kirehe bavuga ko basigaye bagorwa no gushyingura umuntu witabye Imana kuko ngo bisaba amafaranga menshi kubera kubura aho gushyingura. Muri amakuru turaza kubabwira ko hari abanyeshuri biga mu bigo bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali basaba leta kubaha intebe zo kwicaraho mu mashuri kuko ngo basigaye bicara barenze umubare bagomba kwicara ku ntebe bikabangamira imyigire yabo. Naho hanze y'u Rwanda Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yatangaje ko inzego z'umutekano zaburijemo igitero cy'umutwe w'iterabwoba cyari kigiye kugabwa hafi y'umujyi wa Kampala. Ikaze muri aya makuru mu buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nange Shemsa Uwimana mfatanyije n'itsinda rigari ry'abagiye kumfasha kugira ngo aya makuru aze kubageraho atunganye mu izina ryabo bose munyemerere nongere mbahe ikaze. Nari mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi makuru yacu tuyahereye mu burasirazuba hari abaturage bo mu murenge wa Nyarubuye aho ni mu karere ka Kirehe bavuga ko ngo bemeza ko gushyingura umuntu witabye Imana bibasaba amafaranga menshi ari hagati y'ibihumbi 30 na 50 kubera kubura aho gushyingura. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe buvuga ko ngo bitemewe gushyingura mu ngo ko hagiye kwihutishwa gahunda yo gushyiraho irimbi rusange muri buri kagari nk'uko babitangarije Yusuf ubona bagenda. Gushyingura uwitabye Imana muri uyu murenge wa Nyarubuye ngo biracyari ingora abahizi ngo bitewe n'uko ahenshi ari ku rutare ariko kandi ngo kuba nta hantu rusange hateganyirijwe irimba abaturage bashobora gushyinguramo ababo ngo bahitamo kubashyingura mu ngo bakavuga ko ngo niyo habonye rimwe na rimwe bigusaba kwishyura amafaranga kuva ku 30 kuzamura mu rugero rw'umwe byabayeho bagasaba ubuyobozi kubashakira irimbi rusange. Umwe mu kera utari umusango hano byabimugiraho ingaruka kubera ko adafite wahashyingura dusaba yuko baduha irimbi rusange nyine kubera ko Tungu mugabo hano toje naherutse kugira ikibazo apfushije umuntu kubera ko we yari umwimukira urahano mushyingura abajijwe umurenge bamubwiye ko narimbi rusange baratanga baramubwiye ati yeranje ajya kugura n'abaturanye harimo abantu badafite imidugudu bacumbitse noneho yaraje guhaha yapfusha umwana akabura aho mushyira ngo waba unakodesha wigirira waraje guhaha munaka gupfiraho bakarinda kukugurisha ahantu nkumva ari ikibazo tubonye n'ahandi twashyingura rusange bakatukatira byaba neza. Uyu hageni Imana wapfushije umuvandimwe ku itariki nyezi uku kwezi utangwaho urugero n'abo baturage yabwiye Radio DC na TV10 ko yabuze ahashyingura bitewe n'uko acumbi kandi ko naho yaguze yabwiwe ko ari mu mujyi birangira abonye uwo mugabo akamugurishaho kumushyingura ku mafaranga 30,000 bityo anategekwa kudashyiraho umusaraba. Nibwo naje kugira amahirwe mbona umuvandimwe arambwira ati urampa amafaranga 30,000 nkwereka ushyingura umuntu wawe ku byo kumfasha. Narahaguze kandi batubwira ngo irimbi rirahari aribyo ya mudugudu yavuga ngo irimbi rirahari kandi irimbi bataryerekana. Ni Sesuye Clementine yemerera Radio DC na TV10 ko yagurishije ategeka Imana Teuje naho gushyingura umuvandimwe bityo anagaragaza zimwe mu mpamvu yamubujije gushyiraho umusaraba. Naho umugabo arambwira ati rero hari ahantu hari abantu bagize ikibazo bugenda gutya byenda gutya bajya ahantu kugura irimbi bakabaca 50,000, 60,000 none ubu twabamarira iki. Hari ahantu umuntu yari yemeye kubaha ahantu ho gucukura nuko umugore rero ntibabyemera nk'aho n'umugabo. Umugabo arambaza ati saba abantu ko nta kintu dupfa waretse tukabaha abantu ho gushyingura hari icyo byatwara ko nta mufuka w'ibigori cyangwa ibigushyimbo uzezaho kandi akari inshuti zacu reka tuhabahe ntabwo atira kujya ngo umuntu ababorereho n'ubundi yaboze ntacyo byamarira. Nimuze jyewe ayo mafaranga 30,000 umugore yanze umugabo yayemeye nanjye nimuyame nk'agasabune nta kibazo muze muhamba umuntu wanyu ibyo ntacyo bitwaye. Nge mu itorero nsengamo ntago ryemerewe yuko bashyira umusaraba kumva sino mu divantisite kandi urabizi ko tujya twemera gushyira imisaraba kumva. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe irangira Bruno ku murongo wa telefone yabwiye Radio DC na TV10 ko bagiye kwihutira gushyiraho irimbi rusange nk'uko biri mu gishushanyo mbonera cy'akarere.
cy'akarere twakoze amasite buri kagari gafite site y'irimbi ubu nibyo tugiye gutunganya ko binoga kubera ko buri site igomba kugira plan yayo uko bashingura aho bahera nabyo tugiye kubyihutisha nibura ntabwo byemewe gushyingura mu ngo ayo masite niyo tugiye turihutisha kugira ngo twereke abaturage aho bashyingura cyane cyane muri uwo murenge wa Nyarubuye cyane cyane igice dukunze kwita cya Nyarutunga na Mare. Abaturage basaba ko iki kibazo cyakwihutishwa kugira ngo bajye babona aho kugira ngo bareke gushyingura mu ngo ndetse bajye babona aho gushyingura bitabasabye amafaranga. Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Kirehe. Naho nubwo guverinoma y'u Rwanda yihaye umuhigo wo gukuraho ubukene bukabije mu mwaka w'2024 ni ukuvuga umwaka utaha, kuri ubu baravuga kuri uru rugendo rushobora kugorana kubera ko ngo u Rwanda rwahuye n'ibibazo bikomeye by'ubukungu. Ibyo kandi barabivuga mu gihe bashyizeho uburyo bushya bwo gufasha abaturage kwikura mu bukene. David Nzabonimpa arakomeza n'inkuru irambuye. Mu myaka 7 guverinoma y'u Rwanda yihaye mu rugendo rwo kurandura ubukene bukabije, ubu hasigaye amezi 8 kugira ngo igere ku iherezo. Uru ni urugendo bemeje ko rugomba gusiga ubukene bukabije buvuye kuri 16% bukagira munsi ya 1% muri 2024, kugeza amagingo ya ntiharagaragazwa imibare mishya kuri ingingo. Imibare iheruka ishyira akarere ka Gisagara ku isonga ry'uturere twugarijwe n'ubukene. Aka karere kandi kanafite umurenge urimo abaturage bakennye benshi, abo ngo bafite ibibazo bitandukanye. Madamu Dusabe Denise n'umuyobozi wako karere wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage. Dufite abaturage bagera kuri 55 bice bitandatu bari mu bukene, n'abagera kuri 25 bice bitandatu bari munsi y'umurongo w'ubukene. Rero ni imiryango yagiye igaragara yuko idafite ubwo bushobozi bwo kwigira kuko buteganyijwe. Rero bishingiye ku hari ingo zishobora kuba zirimo abakuze, hari ingo zishobora kuba zirimo abana birera, hari n'abashobora kuba badafite naho kuba bamwe twita yuko basembera, bityo bigatuma batagira bwa bushobozi bwo kuvuga ngo barikura mu bukene. Ibyo rero byose ni byagiye bigaragazwa cyane cyane kuri iyo miryango. Ngo nk'uko iminsi yagiye ishira, habaye yuko abaturage basa nk'abaregeza ntibakure cyane, hakaba havamo no kudohoka bamwe bakagaragara muri icyo cyiciro cy'ubukene. Gishobiro ni umurenge wera, ni umurenge ufite abaturage bashobora gukora, ariko uyu munsi harageze ngo baherekezwe bigishwe tubagaragarize yuko kuva mu bukene umuntu abigizemo uruhare bishoboka. Mu rwego rwo gufasha abaturage kuva mu bukene, Guverinoma y'u Rwanda imaze umwaka yemeje gahunda nshya igamije gufasha abaturage kuva mu mibereho yo kubara ubukeye. None bazafashwa bate kwikura mu bukene? Bwana Kayigana Godfrey n'umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ushinzwe imibereho y'abaturage. Icya mbere ni ukubanza kuganira nawe wumva ibibazo bye cyangwa zitizize, ariko ashaka no kuba hari n'ibye. Hari igihe umuntu ashobora kuba hari amafaranga abona ku munsi ariko atazi ko ashobora kuzigama cyangwa akagira ikindi kintu yakora, no kubanza kumubwira utari ko uzi ko winjiza 2000 n'ibingibi yavugaga wovuga uti ibiciro ko byazamutse byarazamutse, umuntu ashaka guhitamo kugabanya ibyo yakoreshaga ariko akagira icyo azigama buhoro buhoro, agafata n'inguzanyo ziciriritse ziba zihari muri VUP akavuga ati nangira umushinga wo korora, umuntu atangira buhoro. Ariko twabanje kumutega amatwi twumva ibibazo bye, urebana n'aho atuye ukavuga uti ukoze iki ngiki ejo cyagiraho kikugeza. Natwe hari agiye ugenda ugasanga abantu bahawe ibintu bimwe ariko umwe byamugejeje heza, undi yarahombye kurushaho, ni ukuvuga ngo uwo yarahombye na Leta irahomba. Ariko ikibazo niyo kirebye kiba kiri ngo twihuse kumuha tutabanje kumva uwe ushobora kumuha inka ikamubera ikibazo kuko we siyashaka. Ushaka kwihuta kumuha atari yashaka, afite ikindi yatekerezaga. Nabyo ni ukubitekereza, ese icyo ndimo kumuha ni igisubizo twaganiriyeho cyangwa ndimo kumuhereza umuzigo? Nubwo iyi gahunda ishyizwemo imbaraga, bavuga ko kugera ku ntego igihugu kiyaye bitarenze umwaka w'2024 bishobora kugorana kubwiza impamvu. Hagiye hazamo ibintu tutateganyaga n'ingaruka za COVID, nk'ibiciro byazamutse ku isoko. Ariko urugendo rwo kurandura ubukene tuzanarukomeza na nyuma ya NST1 ngira ngo n'indi zaza. Ikindi ngira ngo no mu bindi bihugu bivuganye hari ababitangiye, hari ibindi bihugu byabitangiye kandi birashoboka. Ariko igikomeye cyane ugutegura abaturage ukamenya ibibazo byabo ukabaganiriza. Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu
iremeza ko uburyo bushya budakuraho gahunda zisanzwe zunganira abaturage bafite imibereho igoye. Icyakora baremera kuri uru rugendo rusaba urusobe rw'ibibazo bishingira ku mwihariko w'intandaro y'ubukene bw'ubwarisha abaturage mu byiciro bitandukanye. David Nzabonimpa, TV 10. Dukomereze mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ni mu karere ka Rutsiro hari umuturage wo mu murenge wa Ruhango uvuga ko amaze imyaka isaga itanu ashyizwe ku manga y'umusozi n'ibikorwa n'ikorwa ry'umuhanda Mfunda Rutsiro Karongi, nyuma y'uko ngo umuhanda uyobejwe ugaca mu isambu ye. Kuri ubu uyu muturage aratabaza avuga ko yatakiye inzego z'akarere ngo zimukure kuri iyi manga, ariko ngo zikamwima amatwi. Emmanuel Ndahayo aratubwira ibindi kuri iyi nkuru. Inyandiko Radio TV 10 ifitiye kopi zigaragaza ko uyu muturage witwa Ugiyekera Laurence utuye mu mudugudu wa Buzeyi, akagari ka Nyakarera mu murenge wa Ruhango, yatangiye kwandikira inzego z'akarere mu mwaka wa 2017 azimenyesha ikibazo cye cy'uko yashyizwe mu manegeka n'ikorwa ry'umuhanda Mfunda Rutsiro Karongi. Uyu muturage usobanura ikibazo cy'adategwa avuga ko yatakambiye inzego z'akarere ngo zimukure muri iyi manga, ariko ngo akabura n'umwe umwumva. Nkimara kubona batampaye inzira, nahise mbabwira nti ko mutari kumpa inzira nzajya nyura he ngo nzajye kwibaza ku karere. Ubwo naragiye njya kubaza ku murenge. Murenge Gitifu arambwira ati ntabwo nshinzwe ibyo kwimura abantu, wowe genda wandikira akarere. Akarere naragiye ndakandikira ndarwijyanira, nta gisubizo nigeze mbona. Maze kurambirwa iminsi ibaye myinshi, nandikiye ku ntara. Ku ntara mbyohereza ku ikoranabuhanga. Ari muri korona igihe kigeze, ndavuga nti reka njye kureba ko inyandiko yanjye yagezeyo. Nagezeyo barambwira bati yarahageze. Ubwo bahise bahamagara ku karere. Ku karere baravuga bati uko bisa kose tuzahagera, tuzajya kumusura, icyo kintu turakizi. Narategereje ndaheba. Ubwo kugeza ubwo umuvunyi wo ku rwego rw'igihugu yaje, aje ndabimubwira, we yaraje arahagera. Ampa icyizere ati mu mezi atandatu bazabe bahagukuye. Narategereje ndaheba. Byanteye kongera kwandikira undi meya wahaje. Kuba ari ku manga y'amanegeka kandi uyu mubyeyi avuga ko yanabihamirijwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG cyanze kumuhereza umuriro ngo kuko atuye mu manegeka kandi ibikorwa remezo bishyirwa ahantu bizaramba. Bariya bashyiraho umuriro, narababwiye ngo nibampe umuriro baranga. Ngo ahantu ntabwo bahashyira umuriro ngo kwaya manegeka. Ubwo bahise banga. Nta gikorwa remezo ngo kizatinda bashyira ahangaha. Uku gusigara mu manegeka wenyine kandi uyu mubyeyi avuga ko byamukurira ingaruka nyinshi zirimo n'ubukene buturuka ku isambu ye yubatswemo igikorwa remezo ntayishyurwe, no kubaho yigunze ngo atabone umutabara, kuko kugera iyo bisaba gukora ibirometero uzenguruka cyangwa umuntu akemera gusubira ibwana gakambakamba mu muferege waciwe n'inkangu. Sinzi ngo ntuyaha nk'umuturage rwose w'umuturarwanda wari ufite isambu ingana gutya igomba kuntungira abana, isambu ikagenda nkaba narabuzemo n'inzira nkaburamo n'ikibanza. Narayobewe, niba ntuye mu Rwanda, niba ntuye he, ubuyongira naho natura mba naragiye pe. Agasambu kandi nari mfite bagaciyemo amaterasi, niberaho gutyo nta muntu usura, ntewe sinabona umuntu ntabara. Urabona uko ntuye, bariya befo ntibabona aho buririra, abiriya ruguru urabona iyo batuye ntabwo bakumva ngo ndi gutaka. Uriya muhanda ni igikorwa remezo cy'abaturarwanda bose. Ntabwo uriya muhanda nzagenda ngo wowe wanyuze mu uyu muhanda nk'ibyo kurya. Ntabwo nzagenda ngo yonyine imodoka winyizizemo ngurire igitenge. Ubwo rero izo ni imbogamizi kuri njye w'umuturarwanda. Natakira n'ababyeyi banjye aribo leta nkabona batari kubyitaho. Ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro nta kidasanzwe bwavuze kuri iki kibazo, uretse kuvuga ko bugiye kugikurikirana. Ariko ku murongo wa telefoni umuyobozi w'agateganyo w'aka karere Bwana Murindwa Prosper yijeje umuturage ko muri iki cyumweru cyo kuva ku ya 16 kwakira ababishinzwe bazamugeraho kugira ngo niba gifite ishingiro gikemuru. Nahise saba abakozi babishinzwe kugikurikirana, bari banyijeje ko muri gahunda yabo y'iki cyumweru bazajya kuri tere bakareba cyari cyo, bakaba ndetse noneho bategura ibisabwa mu nyandiko tukandikira RTDA vuba rwose. Muri iki cyumweru n'abafite ishingiro tuzaba twacyohereje, n'abatarifite ubwo tuzaba twamusubije.
Ni mu gihe umuturage avuga ko uretse gusigara mu mangama nege katagira n'inzira byavuye ku ikorwa ry'umuhanda Pfunda Rutsiro Karongi ryayobeje umuhanda wa rusange warucishwa mu isambuye bityo yishyurwa amafaranga 400,000 y'u Rwanda gusa aho banye n'ibiti byate mwaki umuhanda mu gihe isambuye ari sanswe umutunzi. Emmanuel Ndahayo, TV10 mu karere ka Rutsiro. Namakuru arambuye ya TV10 mukomeje gukurikira mbahaye ikaze nanone namakuru tujye gukomereza muyavugwa mu burezi mu karere ka Gasabo hari ibigo bitandukanye abanyeshuri biga mu bigo bitandukanye basaba leta kubaha intebe zo kwicaraho kuko ngo basigaye bicara barenze umubare w'abagomba kwicara ku ntebe bikabangamira imyigire yabo. Ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo ko buravuga ko iki kibazo bwari bukizi ndetse ko ngo buri guteganya ko mu ngengo y'imari y'uyu mwaka intebe mu mashuri zizaba zamaze kugera. Mu bindi kuri iyi nkuru reka tubibaze Ntambara Garleo. Nyuma yuko hari abanyeshuri bagiye batugaragariza ko bafite ikibazo cy'intebe nkeya mu mashuri yabo, abanyamakuru ba Radio TV 10 bafashe umwanzuro wo gusura ikigo kimwe mu mujyi wa Kigali kureba uko ikibazo giteye. Ku kigo cy'ishuri cya GS Rugando mu murenge wa Kimihurura tutari dufiteho amakuru, twageze mu byumba by'amashuri dusanga intebe imwe yicarwaho n'abanyeshuri batatu mu gihe bagomba kuba ari babiri. Abanyeshuri baravuga ko bicara babyigana ndetse ko byabaye nko kwigira mu matsinda kuko nta ushobora gukora imyitozo cyangwa ibizamini ngo ahishe mugenzi we. Ikibazo cy'intebe ni nkeya ariko nubwo twicara turi batatu bisa nkaho tuba tubyigana, ariko niyo turi gukora nk'amakwezi usanga utahisha wenda na mugenzi wawe ugasanga umeze nka group work. Ako icyo dusaba nyine iyi ntebe ziyongereye byadufasha. Ni ukuzongera kuko turi benshi kandi intebe ni nkeya, abanyeshuri nyine barabyigana, umwe akiga undi ntiyige bajya gukora kwizi akawureba ku bye. Kiga undi akaza akagukopera n'iki mugatanga nyine byose ari bimwe. Oya twarabyakiriye nyine nuko. Ariko biba bidukemuriye nibwo umuntu yakwiga neza akamenya n'ahagaze. Ku kigo cy'amashuri cya GS Rugando cyashinzwe mu myaka 1980 harabarurwa intebe ziri hagati y'ijana n'ijana 150 zibura kugira ngo abana bicare neza. Umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo muri iki kigo Bwana Emmanuel Dusabimana avuga ko basabye intebe mu karere ariko kugeza n'ubu ntabwo barazibona. Giye nta ntebe nshyashya dufite, intebe zirimo nyinshi n'izishaje. Aho usanga kenshi intebe zikunda kuba zavunitse duhora dusanasana kenshi cyane. Mwaratanze ubusabe mu karere muri Sonde. Akarere kamaze imizi gakusanya umuntu uza gakusanya imibare y'intebe ibigo by'amashuri bikeneye bikeneye nk'ibigo bifite abanyeshuri bicara ari benshi gutyo ku ntebe. Akarere kamaze imizi gakusanya imibare y'intebe tugaragaza imibare y'intebe dukeneye kugira ngo nimba hari support yaboneka naho zaboneka zibonetse bakaba bagenda bazigabaganya muri ibyo bigo by'amashuri. Umuyobozi w'ishingwa y'ukorwa wungirije wa karere ka Gasabo Bwana Mudahenwa Regis avuga ko bari bazi iki kibazo ndetse ko biteganijwe ko mu ngengo y'imari y'umwaka utaha bagomba komaze gukemura ikibazo cy'intebe nkeya mu mashuri. Bigaragara mu bice bigaruka hitwa za Kagarama iriya mu bice bigana za Batsinda. Ntabwo mfite report ku meza imbere yanjye ariko icyo kibazo cy'ubucucike cyaragaragaye kandi umuti wacyo nta wundi ni ukubaka ibindi bigo by'amashuri biri muri plani z'umwaka utaha. Kwicara ku ntebe mbese si ukuvuga ngo ni uko intebe ari nkeya, ni uko intebe ziba zaragenewe abana batagomba kurenga mu klasi. Ikibazo cy'ubuke bw'intebe mu mashuri gisa n'ikimaze igihe kirekire kuko mu ngendo abadepite bo muri komisiyo ishinzwe imibereho myiza y'abaturage bakoze hirya no hino mu gihugu baracyasanze. Icyo gihe basabye Minisiteri y'Uburezi kugikemura mu maguru mashya irabyemera ariko kugeza n'ubu kiracyashinze imizi. Ntambara Garleo, TV10. Tuve mu mujyi wa Kigali twerekeze i Rusizi aho mu gihe byitezwe ko abaturage hafi ya bose bo muri aka karere bazabona inkunga y'indobo ndetse n'ibumba biyungurura amazi yo kunywa. Hari abo mu kagari ka Shara mu murenge wa Muganza muri aka karere ka Rusizi bavuga ko nubwo barihawe ndetse ngo baryishimiye ariko batasobanukiwe uburyo bazakoresha ibi bikoresho bazahabwa ibumba ndetse n'indobo. Jean de Dieu Ndayisaba arakomeza n'inkuru irambuye. Kagwanya n'impiswi n'indutsi. Numva ngo ni firitiri.
ni ku biro by'akagari ka Sharab ahari gutangirwa ku buhindo bo nibumba bijyana n'uburyo bw'ubuhanga mu kuyungurura amazi yo kunywa mu baturage bari kubyiganira ku murongo ndetse n'abamaze kubifata harabavuga ko bishimiye cyane inkunga izafasha kubona amazi yemeze yo kunywa ariko hagati aba mwaka bavuga ko batazi uburyo bwo kubikoresha ye kudufasha kuzajya tunywa amazi asukuye ntago ndabisobanukirwa ngewe iyi filtre ituyungurura amazi tukagira ubuzima bwiza inzoka zigapfa mu nda ikagwanya n'impiswi n'indutsi Ninduti. Cyane dandi ishimye nzemejwe uko mbanye cyangira mwamaze yo kuzonka niki kimfite sugiye kumbaza numva ngo ni filitiri filitiri y'amazi bakubwiye kikora gute bazanyere ko ndazangwa ngira mwamanzi muri cyacyuma muri cyabumba Girinka Chantal yo mu ikompanyi iri gutangira ibumba yabwiriye Dutiviten uburyo rikoreshwa anavuga ko amazi uko yabasa kose yayungurura kaburubogobogo indobo yawe uteretse ku kintu nyine wateguye cyo guterekaho ugatereka mu iyo ryo bumba se cyangwa iyo filtre nyirizina tugasuka mu amazi uko yaba ari kose iri bumba ryacu ku bantu bashobora kuribona bashobora kwibaza ati se ko nta gitobore turimo turabonamo amazi anyura hehe ariko mu byukuri iri bumba rifite ukuntu rikoranye ubuhanga iyo maze gushyira mu amazi aka kanya turamutse tuyashyizemo uhitubona ibumba rihinduye isura hanyuma y'iminota mike cyane amazi abatangiye gutambuka nk'uko ibyuya bitambuka ku mubiri akagenda ajya mu ndobo ari amazi atemba ari amazi imvura imaze kugwa ari amazi yatembye mu muhanda yose ayo wabona yose uyashyiramo amazi azarurubogobogo ndetse nta n'impumuro afite ibi bikoresho birigwabwa buri muturage wese ubishaka ari nta kindi kiguzi uretse kuba afite indanga muntu gusa ibi ngo bizagera mu mirenge yose ya karere ka Rusizi uvanye na Gihundwe na Kamembe aho bizagera gusa mu tugari tumwe na tumwe twayo turi mu cyaro icyakora nubwo byumvikana ko isomo ryo kubikoresha ritaracengera muri bose ntibibabuza kwishimira guhabwa ibikoresho byo kuyungurura amazi Paul Kagame arakabako ahubwo niyigira yongera yiyamamaze vuba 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 nseke mutoye ngende mutoye muhamadwi pe muhamadwi Paul Kagame wanje Shogere yiya mama za yakagira uko na yakabako. Ndazangwa ngira mwamanzi muri cyacyuma. Muri cyabumba. Radio TVTN mu karere ka Rusizi ngende Jean de Dieu ndayisaba. Arakoze nkuko mumaze kubimenyera mu makuru yacu ya buri wa mbere tubagezaho cyagishe cyitwa nabyo bibaho hari umugore umaze imyaka igera muri 20 ngatunzwe no kurya ibitaka yomora ku nkuta z'inzu ese uyu yabitewe n'iki reka tubibaze Denise Mbabazi Mpambara Patrice wo mu Bwongereza amaze imyaka irenga 20 arya ibitaka ndetse n'ibyomotse ku nkuta z'inzu bikunze kumvikana cyane ku bagore batwite ko harwo batwitira kurya ibitaka mu kiganiro cy'ubushize kandi nabwo twagarutse ku mugore wabaswe no kurya amasabune ku buryo yabyutse ntayirye amera nk'urwaye Uyu munsi nabwo reka tugaruke ku mibereho y'umugore uvuga ko yabaswe no kurya ibyo yomoye ku bikuta by'inzu ibyo abahanga mu buzima babifata nk'uburwayi mu ndimi z'amahanga byitwa pika Uyu Patrice avuga ko amaze imyaka irenga 21 atunzwe no kurya ibitaka yomoye ku gikuta cy'inzu ugeze mu nzu ye usangamo ibikuta byagiye bihomoka ahantu hatandukanye igitangaje ngo nuko byose bitamuryohera kimwe ahubwo ngo biterwa n'icyo yaramutse ashaka uwo munsi avuga ko hari ubwo ararikira icyo mu ruganiriro mu cyumba mu gikoni cyangwa no mu bwiherero ibyo rero bituma buri gihe ngo yitwaze icyuma mu gikapu cye kugira ngo nagira hagera akabona igikuta gisa nk'icyamuryohera aze kwibeta maze yomoreho dore ko ngo hari nubwo areba igikuta gusa ubundi akabona kimuteye amerwe amazi akuzura kanwa icyakora ariko ngo ikimuryohera kuruta ibindi nicyo kwa nyirakuru uyu rero ngo akora urugendo rw'amasaha ane byibura rimwe mu cyumweru kugira ngo agereyo ajye komora ku gikuta yahereyeho mbere y'ibindi aha yaganiraga n'umunyamakuru ubwo yari yagiye kwa nyirakuru kugira ngo ajye gushaka ibyo azarya mu minsi iri imbere I like the take this taste in particular a bit chalky. Nkunda kurya ko kuri iki gihandi kabaga kucagurika. Yego ndabikunda. Ndabirarikira cyane ku buryo kenshi nisanga mbikumbuye. Iyo maze kukirya numva merewe neza. Like I feel better.
Utu iyo maze kuturya hasi abasigaye mutuvungukira duto duto natwe ndaturya. Ye ndaturya nta na kimwe gipfusa. Ndishimye cyane. Ndumva igikuta cyose nakijyana ariko ntibyashoboka. Uyu Patrice avuga ko kurya ibitaka n'ibindi byomotse ku bikuta yabitangiye ubwo yari umwangavu. Avuga ko ngo yabitewe n'agahinda gakabije yatewe n'uko nyina yamutaye afite imyaka ibiri akarerwa na nyirakuru agakura yigunze ndetse agahinda gakabije akagatura kurya ibyo bikuta kugeza ubwo ngo byahindutse ingeso none uyu munsi ngo ntiyamara n'umunsi adatamiyeho. N'uburwayi kandi adakunda kuvuga mu ruhame yewe n'umugabo we bashakanye ngo yabanje kubimuhisha ariko nyuma umugabo akibaza impamvu ibikuta bihora byomoka yewe na nyuma yo kubisana rimwe rero ngo yaje kumusanga inyuma y'urugi arimo yomora atamira undamusobanurira iby'uburwayi bwe baramwakira. Kugeza uyu munsi ntibizwi neza yaba mu Rwanda cyangwa n'ahandi ku isi umubare w'abafite uburwayi nk'ubu. Icyakora abahanga mu by'ubuzima bakavuga ko bushobora kuvurwa hifashishijwe imiti cyangwa ibiganiro ariko akenshi bavuga ko ari uburwayi bwo mu mutwe ndetse ngo bishobora no guteza izindi ndwara kugeza no ku rupfu. Njye nitwa Denise Mbabazi Mpambara reka nsubiza aha naho ubuta. Bibaho se? Mais non, ça n'existe quand même pas. What? This is unbelievable. Oya nibishoboka. Byabaho se? Nyamara bibaho. Nabyo bibaho. Namakuru ya TV10 mukomeje gukurikira tuyakomereje mu makuru ari kuvugwa mu mikino muri studio nakiriye Kanyizo wiriwe neza. Wiriwe neza Shemusa. Umeze neza? Yego umeze neza. Ikaze mu makuru y'imikino muri weekend imikino yari myinshi. Yego urakoze iyi weekend isize hari imikino myinshi yabaga nkuko ubikomoje udere hano mu Rwanda. Umunsi wa kane wa shampiyona warakinwaga ndetse usigamwe mu makipe atsinze andaratsindwa ubwo birumvikana ko weekend yagize igitambo. Reka duhere ku gitambo cya weekend rero ubwo makipe akomeye ni ikipe ya Rayon Sports yakinaga umukino wayo ku munsi wo kubone ku munsi w'ejo hashize ku cyumweru. Hanyuma umukino uza kurangira Rayon Sports itsindiwe n'ikipe ya Musanze mu karere ka Musanze igitego kimwe kusa cyatsinzwe n'umusore ukomoka mu gihugu cya Nigeria witwa Peter Agbenevo. Hanyuma ikipe ya Rayon Sports yongera gutakaza ubwo byiyongera ku zindi match yari imaze igitakaza akaba ari ikipe rero bitari kugenda neza ubwo yatakaje umukino kiriya ku munsi w'ejo kuri stade ubworoherane mu karere ka Musanze. Hanyuma si umukino gusa wabaye kuko na ekipe ya Kiyovu Sports yari yakinnye n'ikipe ya Marine muri iyi weekend ku munsi wa kane wa shampiyona. Hanyuma Kiyovu Sports naiza kwihagararaho itsinda ikipe ya Marine itsinze ibitego bibiri kuri kimwe kuri match yabere kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Hanyuma turebe hamwe n'imikino yabaye muri no shampiyona y'u Rwanda ubwo ni umunsi wa karindwi wayo usize ikipe ya Mukura yakinaga n'ikipe birumvikana na ya PFC. Hanyuma umukino uza kurangira ikipe ya Mukura itsinzwe kimwe ku busa n'umukino watangiye ku yindi yose. Hanyuma indi mikino yabaye nuko ikipe ya Gorilla yakinaga n'ikipe ya Bugesera hanyuma banganya ibitego bibiri kuri bibiri. Hanyuma indi mikino yabaye nuko Gasogi nayo yakinaga umukino n'ikipe ya Maganjuru hanyuma Maganjuru atsinda kimwe ku busa. Etenseri yakinaga n'ikipe ya Sanirazize hanyuma Etenseri atsinda kimwe ku busa. Hanyuma kandi Kiyovune nayo bivuze ko atsinda ndi kimwe kubusa. AS do Kigali yatsinzwe na Police kimwe kubusa mu gihe twa Dolores yatsinzwe n'ikipe ya Muhazi kimwe kubusa mu gihe kandi ikipe ya Musanze nkuko nayo nabivuze akinaga na Sport hanyuma Rayon Sport ibona insinzwe ubwo yaratsinzwe igitego kimwe kubusa kimwe cya Musanze. Match nuko zarangiza umunsi wa kane wa shampiyona. Hanyuma urutonde rero ikipe ya Musanze iracyari ku mwanya wa mbere niyo ikomeje kuyobora andi ma ekipe ku mwanya wa mbere kuko ifite amanota agera kuri 16. Hanyuma ya kabiri ikipe ya PFC ifite amanota 18 mu gihe ikipe ya Magadi ifite 13 ku mwanya wa gatatu. Kiyovu Sport 12 ku mwanya wa kane. PFC nayo iri nako ikipe ya Police ifite amanota 10 agera ku 9 iganya ikipe ya Rayon Sport akakurikiranye. Ikipe ya Muhazi rero ni ikipe ya Sunrise nayo itwaye Dolores na makipe yo mu ntara y'Irosazuba ari ku myanya ya nyuma. Ubwo rero nuko bigeze bihagaze ku myanya ya nyuma ubwo na makipe y'Irosazuba. Ubwo byumvikane ko rero shampiyona ageze ubu ngubu igikombe kiramutse gitanzwe ikipe ya Musanze yati igitwara mu gihe yamanuka na makipe y'Irosazuba yose ukuye mu ikipe ya Bugesera. Nibyo hanyuma tujye kuri shampiyona y'abagore nayo yakomezaga muri no weekend. Umukino urimo urukomeye n'ikipe ya Rayon Sports yakinaga n'ikipe ya AS do Kigali hanyuma niyo makipe dufite ngubu akomeye mu Rwanda muri shampiyona y'abagore. Umukino uri kurangira amakipe yombi anganyije igitego kimwe kuri kimwe. Ni umukino wabereye kuri stade yo mu Nzove Rayon Sports yari yakiriye banganya kimwe kuri kimwe. Hanyuma dusoza amakuru mu Rwanda tubabwire ko muri no weekend hasozwaga ishushanwa rya Nyerere Cup ryaberaga muri Tanzania ryasize amakipe yavuye mu Rwanda ariyo APR mu bagabo itwaye igikombe ko yatsinze ikipe ya Rukinzo ku mukino wa nyuma amaseti 3-1.
Hanyuma kandi mu bakobwa ikipe ya Rwanda Revenue Authority yahuye kuri finali n'ikipe yo mu Rwanda n'ubundi ya Peri. Hanyuma Rwanda Revenue Authority itsinda amaseti 3 kubusa ubitwara n'igikombe. Birumvikana rero ko ari igikombe cyashyizweho mu rwego rwo kwibuka wowe bita Julius Kambarage Nyerere akaba yari perezida wa Tanzania akaba rero ari igikombe gitegurwa muri Tanzania na Federation y'umukino wa Volleyball hariya. Hanyuma uno mwaka kugamahire ibikombe byatwawe n'amakipe yo mu Rwanda atsinze amakipe yandi mu bindi yari yahuriye mu gihugu cya Tanzania. Hanyuma dusoreze iburayi barimo barakina ero qualifiers cyangwa se ni itike yo gushaka yo kujya mu gikombe cy'Iburayi. Barimo barashaka itike yo kujya muri iki gikombe cy'Iburayi kizabera mu gihugu cy'Ubudage umwaka utaha. Hari amakipe amaze kwikarifiye ariko twareba nk'imikino yawe ku munsi w'ejo birumvikana tunareba niyawe muri no weekend. Hanyuma yanasize amakipe amaze kuba yabona qualification. Wenda amwe mu makipe twagarukaho yabonye qualification ni nka match yahuje ikipe y'igihugu y'Ubufaransa yabonyaga intsinzi itsinda ikipe y'igihugu birumvikana guhura n'ibitego bine ku busa. Ubwo birumvikana ko iyo ntsinzi yatumye Ubufaransa yabona qualification. Portugal nayo yatsinze Slovakia ibitego 3-2. Hanyuma itibona qualification. Izindi match zitandukanye zaje ziba harimo nka match yahuje ikipe y'igihugu Espagne na Norvege. Hanyuma Espagne ibona intsinzi itego kimwe ku busa. Ubwo urumvikana rero akaba ari imwe mu kintu ikomeye yabaye. Hanyuma tusoreze ku makipe amaze kubona qualification rero iyo kuzajya mu gikombe cy'Uburayi kizabera mu Budage. Na makipe agera kuri 6 kugeza kuri 10 ari kukongeraho n'ikipe y'igihugu y'Ubudage izakira ayo n'Ububiligi, Ubufaransa, Portugal, Espagne, Scotland ndetse na Turkiye. Ubwo aya 6 yabonye qualification hanyuma kongeraho Ubudage buzakira kino gikombe. Ubwo narindwi rero wavuga ngo yamaze kubona qualification. Ubwo igisigaye ni ukumenya andi makipe aziyongera kuri aya kubera ko imikino yo irakomeje. Nibyo tuvuze rero Shemusa mu makuru ya siporo. Ibi ni mu kanya gatoya muri Zoom Sports ni saa 2 n'igice. Urakoze cyane Kanyiza. Urakoze nawe ndagushimiye. Twerekeze no mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda. Tubwire ko Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yatangaje ko inzego z'umutekano muri iki gihugu zaburijemo igitero cy'umutwe w'iterabwoba ugendera ku mahame ya Kiisilamu warugiye kugaba mu gace kari hafi y'umujyi wa Kampala. Iyi hamwe n'andi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda twayakusanyirijwe na Eugene Nyiransabimana. Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yatangaje ko inzego z'umutekano mu gihugu cye zaburijemo igitero umutwe w'iterabwoba ugendera ku mahame ya Kiisilamu warugiye kugaba ku nsengero zo mu gace kari hafi n'umujyi wa Kampala. Yabivugiye ku rukuta rwe rwa Twitter avuga ko ku munsi w'ejo inyeshyamba z'umutwe wa ADF usanzwe urwanya leta ya Uganda zari zateguye kugaba ibitero mu nsengero ziherereye mu birometero 50 uvuye i Kampala babinyujije mu buryo mucyo bisi impano bageneye abapasiteri bazo ariko polisi batahura batarabitera. Yavuze ko izo nzego z'umutekano mu gihugu ayoboye zicanye ku maso ku buryo ibitero z'inyeshyamba zagabye mu burasirazuba bw'igihugu mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka bikica abantu bakabaka 50 bitazongera kubaho ukundi. Leta ya Uganda kandi kuri uyu wa mbere yemeranije na Republika ya Demokarasi ya Congo gukuraho visa ku baturage bajya mu bihugu byombi. Ni nyuma y'igihe kitari gito Perezida Museveni wa Uganda asaba Republika ya Demokarasi ya Congo guca bugufi kemerera abaturage ba Uganda bakajya bajyayo nta visa basabwe no ku bakongomani bajya muri Uganda bikabuko. Aya masezerano yasinywe n'impande zishinzwe abinjira n'abasohoka z'ibihugu byombi bakavuga ko ahita atangira gushyirwa mu bikorwa. Museveni yarahirutse kuvuga ko atumva ukuntu umunyayuganda ugiye i Burayi nta visa asabwa ariko kwinjira hirya mu baturanyi muri Republika ya Demokarasi ya Congo agasabwa visa. Abavuga ko bigaragaza kudakundana no gushyira hamwe ku bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba. George Weah usanzwe uyobora Liberia ayoboye urutonde rw'agateganyo rw'ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye mu cyumweru gishize ku wa kabiri. Komisiyo y'amatora muri Liberia yatangaje ko imaze kubara amajwi ku kigero cya 70%. Kuri ubu George Weah akaba ayoboye n'amajwi 43.8%. Karibwe Isataburenge na mukeba we bahanganye Boakai ufite 43.5%. Nk'uko byakomeje kugarukwaho mu ntangiriro z'aya matora kandi biravugwa ko uyu Boakai ashobora guhigika Weah akaba ari utegeka Liberia mu myaka 5 iri imbere cyane ko yigeze kuba vice perezida kandi mu bikorwa byo kwiyamamaza abaturage bamwerekaga ko ariwe bashaka ubahoza amarira baririye kuri manda imwe George Weah yari amaze ku butegetsi bwa Liberia. Ayo makuru yo hanze y'u Rwanda akaba nayo tugejeje ku musozo wayo twari twabateguriye. Gusa mbere y'uko mbasezeraho munyemerere mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu yibanzeho. Muri aya makuru twabwiye ko hari umuturage wo mu murenge wa Ruhango mu karere ka Rutsiro utabaza nyuma y'uko amaze imyaka isaga 5 ashyizwe ku manga y'umusozi n'ikorwa ry'umuhanda ariko ngo yatakira ubuyobozi
bukamwima amatwi. Muri aya makuru twabwiye ko hari abanyeshuri biga mu bigo bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali basaba leta kubaha intebe zo kwicaraho, kuko ngo basigaye bicara barenze umubare w'abagomba kwicara ku ntebe, bikagira ingaruka ku myigire yabo. Naho abaturage bo mu murenge wa Nyarubuye mu karere ka Kirehe baravuga ko basigaye bagorwa no gushyingura umuntu witabye Imana kubera ko babura aho gushyingura. Naho hanze y'u Rwanda, tumaze kubwira ko perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yatangaje ko inzego z'umutekano zaburijemo igitero cy'umutwe w'iterabwoba cyari kigiye kugabwa hafi y'umujyi wa Kampala. Mu izina ry'itsinda rigari ryamfashije gutegura no kubagezaho aya makuru, turabashimiye kandi cyane kuba mwabanye natwe muri aya makuru. Mwari kumwe na njye Shemsa Uwimana, mbifurize gukomeza kugubwa neza munogerwa n'izindi gahunda zose TVTN ikomeje kubagezaho. Thank you.